Ibihe byiza bakurikiye BTN TV aho muherereye hose ikaze mwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye kuri munsi yagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu bashoramari bazana ibinyabiziga mu gihugu barashimira Leta kuri gahunda zitandukanye ibashyiriraho ziborohereza gukorera mu Rwanda. Umuturage witwa Nyaminani utuye mu murenge wa Rukumberiye mu karere ka Ngoma arasaba kurenganurwa nyuma yuko arenganijwe n'umuturage umuturanyi we Sikubwabo Jean-Claude wamwambuye imitungo ye irimo n'inzu. Hanze y'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abahitanywe n'imyigaragambyo yabereye Igoma yahindutse imirwano hagati y'abigaragambya n'ingabo barimo kuvurwa ibikomere bikabije mu bitaro kuko abayobozi b'igihugu bavuga ko abapfuye kuri bamaze kugera kuri 40 kandi bafite benshi bagikomeretse. Namakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Banege yifatanyije na Ive Iradukunda tubaha ikaze. Nyuma yuko guverinoma y'u Rwanda ikuyeho imisoro ku binyabiziga by'amashanyarazi byinjira mu gihugu, bamwe mu bashoramari bazana ibi binyabiziga mu gihugu barashimira Leta kuri gahunda zitandukanye ishyiraho ziborohereza gukorera mu gihugu cy'u Rwanda. Inkuru irambuye na Kevin Christian. Mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka ubwo yagezaga ku nteko ishinga amategeko imitwe yombi umushinga w'ingengo y'imari y'umwaka wa 2023-2024 Dr. Ndagijimana Uziel Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi yatangaje ko ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi bizinjizwa mu gihugu muri uyu mwaka w'ingengo y'imari bimwe byakuriweho imisoro ibindi iragabanywa. Ibi bikaba byaraje gushimangirwa na Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Ernest Nsabimana wari uhagarariye Minisitiri w'Intebe ubwo yagezaga ku nteko ishinga amategeko umutwe wa Sena ibisobanuro mu magambo ku ngamba ziteganijwe zo gukuraho imbogamizi mu gukumira no kurwanya impanuka mu muhanda. Yavuze ko ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi byinjira mu gihugu byakuriweho imisoro mu rwego rwo kugira ngo hinjire byinshi mu gihugu. Leta yashyizeho gahunda yo kugabanya imisoro yazo aho izikoresha amashanyarazi zisonerwa. Akaba hari imisoro y'ubwoko butatu zikurirwaho iyi misoro. Kompanyi ya Spiro itanga moto z'amashanyarazi ku bakora umwuga w'ikimotari bari mu bumvise imbere iyi gahunda maze bazana izi moto ku bwinshi. Aluni Kumari Bandari uhagarariye iyo kompanyi mu Rwanda avuga ko iki cyemezo cya guverinoma y'u Rwanda ari cyiza nubwo avuga ko gutangiza ubucuruzi bwabo mu Rwanda nyuma ya Benin na Togo bitagendeye kuri iyo ngingo gusa, ahubwo ari uko yanamenye ko mu Rwanda hari izindi gahunda zorohereza abashoramari. U Rwanda ni igihugu cyashyize imbaraga mu guhanga udushya, cyashyizeho gahunda n'ingamba nziza bifasha abikorera ndetse na kampani runaka kuzamuka. Kimwe no kuri twe ubwo twazaga mu Rwanda tumaze kumva na gahunda nziza zashyizweho zifasha kandi zorohereza kampani gutangira gukorera mu Rwanda, twatangiye kuhakorera nyuma yo kwegera no gufashwa n'urwego rw'iterambere RDB ndetse na guverinoma y'u Rwanda. Niyo Saba Posiye n'umukozi muri iyi kompanyi avuga ko izi moto zabo zifite udushya twinshi twihariye ndetse ko izi moto zinatanga umusanzu mu guhangana n'ikibazo isi ihanganye nacyo cy'imihindagurikire ibi bitewe no kuba itangiza ikirere. Akavuga ko uyihabwa ahabwa ibintu byose nkenerwa mu gihe kigera nibura ku myaka 4 birimo asiranse, guhinduranya bateri ku buntu ndetse n'ibindi. Muri iki gihe hari uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uko ugomba kuba uri umumotari ubikora nk'umwuga, kuko dushaka gufasha abantu bakora ubumotari nk'umwuga nk'akazi gashobora gutuma biteza imbere. Ubwo rero dukorana n'abamotari basanzwe bakora uwo mwuga bari bafite moto zishaje cyangwa se zabatezaga ibibazo. Izo moto barazizana noneho tukabahindurira tukabaha moto nshyashya, noneho tukagirana amasezerano y'imikoranire. Umotari we aza nta kindi kintu, ibyangombwa byose bireba yaba ibijyanye na autorisation yo gutwara, yaba ibijyanye na n'ubwishingizi, yaba ibijyanye n'uko guhinduranya amabatiri aribyo nakwita wenda nka esanse mbivuze mu bundi buryo, ibyo byose turabimukorera ku buntu. Biba biri muri ya masezerano tuba twaragiranye n'umumotari, tubikora ku buntu. Mfashwe n'Imana Amiyeri ni umumotari uri gutwara iyi moto kugeza kuri ubu uyimaranye amezi ane. Avuga ko iyi moto imwungura mu ngeri zigiye zitandukanye kuko amafaranga yakoreshaga agura esanse n'ibindi atakiyakoresha. Tuvuge nimba moto ya esanse naranywaga amavuta ya buri cyumweru y'ibihumbi wenda maximum ya bitandatu buri cyumweru njya kumena amavuta yo muri moteri,
urumva mu kwezi na amafaranga menshi. Iyi ngiyi ni ugushyiramo batiri zonyine ngatwara abagenzi nkigendera. Urumva amafaranga nakanwe amavuta banaya savings. Aluni Kumali Bandari agaruka ku kamaro k'iyi kompanyi mu Rwanda avuga ko yafashije benshi kubona akazi ndetse muri gahunda zabo bateganya ko abazabona akazi muri iyi kompanyi baziyongera bitewe na moto nyinshi zigiye gushyirwa mu muhanda. Apart from having this climate change, hirya yo kugira uruhare muri gahunda yo guhangana n'ihindagurika ry'ikirere ndetse no koroshya gutwara abantu biciye mu gufasha abanyarwanda kubona akazi. Ubu tuvugana dufite amastasiyo ahindurirwaho amabateri, dufite abanyarwanda bakanika izi moto duha abakiriya ndetse n'abakora hano mu biro, dufite abanyarwanda nibura barenga 150 bakora muri Spiro, kandi duteganya ko mu mpera z'uyu mwaka bazagera kuri 300. Kandi uko iminsi izagendiza duteganya kongera moto nyinshi mu muhanda ndetse tuzanagira uruganda ruzajya ruteranyirizwamo izi moto hano mu Rwanda. Ibyo rero bizongera akazi ku Banyarwanda. Ikigo mpuzamahanga cyita ku ngufu kigaragaza ku bwikorezi bw'abantu n'ibintu bufite uruhare rwa 24% y'imyuka yose ya carbon dioxide yoherezwa mu kirere iturutse ku itwikwa rya lisansi na mazutu, imodoka nto, amakamyo, amabisi ndetse n'ibinyabiziga bigendera ku mapine abiri cyangwa atatu, bikaba byihariye 3/4 by'imyuka ihumanya yoherezwa mu kirere kandi bikaza ku isonga mu bitera imihindagurikire y'ibihe ndetse no guhumanya umwuka by'umwihariko mu mijyi. Hejuru ya 90% by'abatuye isi bakaba bahumeka umwuka uhumanye, kandi abakabakaba miliyoni 7 bakaba bava buri mwaka bazizi indwara zituruka ku guhumeka umwuka uhumanye. U Rwanda rufite intego y'igihe kirekire yo kuba igihugu kitohereza imyuka ihumanye mu kirere nk'uko bigaragazwa mu cyerekezo 2050, aho kandi rufite intego yuko kugeza mu mwaka wa 2030 ruzaba rwaragabanije ku gipimo cya 38% imyuka ihumanye yoherezwa mu kirere. Imodoka na moto bikoresha amashanyarazi bikaba byitezwe kuzagabanya nibura 9% by'iyo myuka nk'uko bigaragara muri gahunda y'igihugu yo kugabanya imyuka ihumanya yoherezwa mu kirere, National Determined Contributions. Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Tumushimire Kevin Christian. Tukomereza amakuru yacu aho umuturage witwa Nyiraminani utuye mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma asaba kurenganurwa nyuma yuko arenganyijwe n'umuturanyi we Sikubwabo Jean Claude wamwambuye imitungo ye irimo n'inzu. Inkuru irambuye na Fulgence Mubashankwaya. Ni umuturage witwa Nyiraminani Dami utuye mu mudugudu w'Akagarama, akagari ka Rubona, umurenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma, usaba kurenganurwa nyuma yuko akorewe akarengane akamburwa imitungo irimo n'inzu bikozwe n'umuturanyi we Sikubwabo Jean Claude. Uyu munsi uyu muturage Nyiraminani Damie akaba yarahuye n'ikibazo cy'imibereho ngo dore ko yari yayiguze mu mafaranga y'inguzanyo yagombaga kwishyura akuye muri umutungo yari yaguze, nyamara ubugure bwe bugateshwa agaciro kandi hari amasezerano abihamya aho yarasaba kurenganurwa. Nyiraminani Damie wantuye mu murenge wa Rukumberi, akagari ka Rubona, umudugudu wa Kagarama. Mama mfite ikibazo kijyanye n'ubugure nagiranye n'umugabo bita Sikubwabo Jean Claude, uyu uherereye muri ako kagari mvuze ko mu nyandiko mfite hagaragaramo n'inyandiko yabanje kugurishamo umugabo bita Manaragwa Jean Damascene, ndetse izo nyandiko zikaba ziri bugaragare kuri dosiye mubona, hakazaho n'izanjye nagiranye nawe, harimo n'izo nari naguze na mugenzi wanjye kuko nawe yari yaguze kuri iyo nzu kandi agura mbere yanjye. Icyo gihe rero nkaba navugaga ko nabura amankorera ubuvugizi, nkamenya icyatumye inyandiko mfite zose ziteshwa agaciro. Imbuto haza kuza umushinga ugaragaza ngo ugiye gutera abantu b'abahinzi inkunga, haza kwakamo amafaranga, bamuha amafaranga angana na 8 million. Ubwishyu buza kuba buke buramunanira, nibwo yatangiye kujya agenda agurisha mu byiciro, ariyo mpamvu no mu nyandiko mubona ziri mu byiciro bitandukanye, kuko ntabwo yagurishaga kubwo mpamvu yishimye cyangwa kubwo ko anezerewe, yabaga yabuze ubwishyu igihe cyagera cyo kwishyura cyabura, bikaba ngombwa ko agurishaho hato nk'uko yari afite. Si gito ni byinshi, ahubwo kuko nk'ayo mafaranga nanjye ntabona nimwe afite ku mufuka, byasabye ko ngo z'abavandimwe ndetse usibye no kubaguza. Hari nanjye na kredi nagiyemo, ubu ndi ku mpaka ndende zo kwishyura kuko nari nzi neza ko uwo mutungo nimara kuwubona nzawubyaza umusaruro, bigatuma mbasha kuba nakwishyura icyo kigo nanjye natse amafaranga. Kuri iyi minsi nanjye abona bahaye ingwate, nindeba nabibaruza kubateza cyamunara bitewe n'uko
ibyo nakoze ntabashije kubibona mu byaze inyungu cyangwa se umusaruro kwishyura ideni nazi. Aka karengane kuri muturage Nyaminani Damien kandi kagarukaho na bamwe mu baturanyi be bemeza ko uyu mugabo si kubwabo yagurishije ibye nubwo batasobanukiye impamvu iyi mitungo yagurishije yakomeje kuyigiraho ububasha kandi hari inyandiko zigaragaza ko yagurishijwe Nyaminani Damien. Iyo nkunga atazayihabwa. Uyu mugabo amaze kumushyiraho amafaranga nibwo yahawe iyo nkunga. Ndetse haba nikosa umugabo ko hari ukuntu konti ihuzwa na telefone aza kubona amafaranga kuri konti ari yayandi y'inkunga BTF isunitse kuri Equity y'inkunga birangiye umuhungu ayakwegeye kuri telefone ye. Ndi umwe mu baraye bagenda ijoro Equity yaje kumushakisha mwerekeza gusubiza amafaranga y'abandi. Abakozi ba banki ntibari bemerewe kuyafata mu ntoki. Mu iryo joro ryose twarariraye arangije asubiza n'igice kuko andi yari yamaze kuyirwanisha afite ibibazo byinshi. Rero banyakubahwa ko mubasha gukomanga akarengane rwose rukumberi akangira kuhaboneka. Uyu Nyaminani Damien tuzi neza nk'abaturage batuye hano mu murenge wa Rukumberi akagari ka Rubona mu mudugudu wa Kagarama. Tuzi neza ko yaguze na Sikubwabo inzu ndetse ayigura mu byiciro bitandukanye. Nuko uyu Sikubwabo Jean Claude ntabwo uyu ari we twavuga yabahemukiye wenyine kuko ni amakuru yaje kugaragara nyuma y'uko ibingibi n'ubundi Damien ashyira ikirego mu rukiko. Hari undi yagurishije za Kamabuye kubita za Nyabyondo mu mudugudu wa Nyabyondo aho yamugurishije nawe na mitasiyo nawe bakoranye kandi yashize imyaka myinshi cyane myinshi rwose irenga nk'icumi. Hari uwo bita Konsole nawe bagiye mu rukiko ndetse we yanateje kashemuruza mu rukiko rw'abunzi uwo nawe habaye ibibazo. Uwo bita Munyanyende Manuel yarareze nawe kugira ngo amukorere mitasiyo aramutsinda ariko kugeza uyu munsi byarananiranye. Ni ibyo bintu byose bigenda bikururana kuko bose bari bategereje ko Damien amara kwishyura ideni rya Sikubwabo muri Equity Bank akabona icyangombwa akabona kujya kwa noteri nabo bakaboneraho gukora imitasiyo buri muntu akagenda abona igice cye. Aba bantu ni abaturanyi n'abantu bari inshuti magara ariko agasaba ngaho umwe yakena cyane cyane kuri uriya Sikubwabo yahingaga imbuto akaza akaguza amafaranga uyu nguyu cya cyizere na magirirane akamuguriza amafaranga kuko yamuhaga byagendaga bigaragara mu nyandiko azanabibona kenshi nagiye ndeba mu nyandiko zabo ikintu cyisa nk'ikidahura ni amatariki kuko hari mu nyandiko Sikubwabo nawe yafite yafashe itariki ayihinduramo umubare. Kimwe mu kibazo gikomeje guhangayikisha abaturage batuye mu murenge wa Rukumberi kikaba ari amakimbirane ari guturuka ku bantu bagurishije ubutaka mu myaka yashize bari gusubira inyuma bakabwambura abo babugurishije bitwaje ngo amasezerano ntiyakoreye imbere ya noteri kandi mu gihe cyayo yari afite agaciro bagasaba ubuyobozi ko bwakita kuri iki kibazo. Fulgence Muashankwaya, BTN TV mu murenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma. Amakuru tutakomereze aho umuturage witwa Musa Nabaganwa Milani utuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kabarore atabariza umwana umaranye imyaka icyenda uburwayi bw'amayobera bwamufashe bugatuma isura ye yose ihinduka ibisebe akaba avuga ko kuri ubu ngubu ubushobozi bwo kumuvuza amaze kumushirana akaba asaba umugiraneza wese wamufasha kuba yasubiza uyu mwana kwa muganga akitabwaho. Inkuru irambuye na Umuyange Jean Baptiste. Uyu mwana utabarizwa na nyirakuru avuga ko ubwo uyu mwana yari akiri muto ngo yafashwe n'ubu burwayi nyina umubyara agahita afata iya mbere akamujugunyira uyu mukecuru avuga ko ngo yamubyaranye n'umuhungu we guhera ubwo uyu mukecuru ngo yatangiye kumuvuza ariko kuri ubu akavuga ko ngo ubushobozi bumaze kumushirana ndetse ngo n'uyu mwana atarabasha no koroherwa. Izina ryanjye nitwa Musana Baganwa Melania aho ntuye ni kuruhuha mu murenge wa Kabaro. Yatangiye yujuje amezi abiri akivuka. Bitangira gute? Bitangira afite ubuheri mu maso
noneho raho agahere gatonyokiye kakajya kagenda ka gatonyoka kabyara igisebe gatonyoka kabyara igisebe ubwo niho nagiye rero kugira ngo nge kujya gutangira kuvuza kwa muganga ngeze kwa muganga rero ngubwo mama transferi mburu bushobozi bwo kugira ngo nge kujya transferi ikanombe bambwiraga ko umwana arwaye indwara y'iruhu n'ukubwo nanjye rero mburu bushobozi asaba umugira neza uwo ari we wese kuba yagira icyo amufasha akareba ko uyu mwana yakongera kumusubiza kwa muganga akitabwaho ngewe nkabasaba bagira neza kugira ngo wagira icyo yamfasha yaba ushaka kugira ngo amfashe yaba ushaka kugira mbese yaba no mu bayobozi kugira ngo bamfashe mbone ukuntu nakwivuriza umwana ubufasha babunyuza kuri telefoni ubwo hasigaye nanjye nkabona uko najya kuya kumuvuza 0 7 0 3 0 2 0 9 0 2 0 9 0 2 0 9 ibaruye kuri musana baganwa meraniye ni wowe kimwe n'abaturanyi be bavuga ko uyu mwana akeneye ubutabazi bw'ibanze kugira ngo burokore ubuzima bwe n'ubwa mbere twaratubonye twabonye afatwa n'ibintu bimeze nk'uduheri tugeze aho bikajya birashwanyuka mu maso hose haratema ubufasha yenda mwamufasha n'ukwenda mwamujyana yenda ahantu ho nko mu bitaro bya kurenda akaba yabaho akabasha kubaho neza nk'abandi bantu imyaka isaga 9 uyu mwana amaze avuka yose bavuga ko ngo atigeze abona gahenge ndetse n'abatuye muri aka gace bakavuga ko uburwayi bwababereye amayobera dore ko ngo bwanibanze mu gice cyo ku mutwe gusa umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Ushimire umuyange Jean Baptiste amakosha cyakomereze mu karere ka Musanze aharamutse habera impanuka imodoka eshatu imodoka mu bwoko bwa howe yaturukaga mu muhanda wa Rubavu yerekeza i Musanze yahirimye mu muhanda igonga ikamyo yarukururana ndetse ni imodoka yo mu bwoko bwa Rava4 ibi byabereye mu mudugudu wa Rurembo akagari ka Nyagisozi mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze isamu ya za mu gitondo cyo kuri 6 tariki ya 2 Nzeri 2023 iyi modoka yahowe yari ipakiye umucanga iwukuye mu byangabo ubwo yageraga muri ako gace umushoferi wari uyitwaye bikekwa ko yaba yananiwe gukata ikorosi kubera umuvuduko mwinshi yageragaho ihita ihirima mu muhanda inagonga izo modoka zombi namakuru yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru SP Jean Bosco mwise neza aho yagize ati turacyakurikirana ngo tumenye neza intandaro y'impanuka gusa tugendeye ku busesenguzi bw'ibanze twegeranyije kugeza ubu urebye naho iyo modoka yagiye ifatira za feri dukeka ko umushoferi yaba yihutaga noneho yagera mu ikorosi akananirwa gukata imodoka igahirima Iyo mpanuka ikimara kuba umuhanda wamaze amasaha abiri bigoranye kuba nyabagendwa kuko iyo modoka yahowe yari yawufunze itabazwa polisi yayoboraga ibindi binyabiziga bigaca ku nkengero z'uyu muhanda ari nako bagerageza kwikuramo hifashishijwe imashini za rutura mu guterura ibintu biremereye yaje kuyivanamo umuhanda wongera kuba nyabagendwa bw'amahirwe nta muntu impanuka yahitanye cyangwa ngo akomerekeremo usibye urutwaye Rava4 wumvise atameze neza ajyanwa kuvurirwa ku kigo nderabuzima cya Gatagara cyegeranye naho iyi mpanuka yabereye SP Mwizeneza yibukije abantu kuzajya bagenda mu muhanda bitwararika zashije gutuma tugera ku musozo wa makuru twabateguriye nshimira mwe mwese twabanye kuva aya makuru atangira kugera ageze ku musozo kandi kumwe rero na Yves Iradukunda njyewe na Linda Tipa banegeye mu gihe bihe byiza